Inzozi Films Company. Uyu munsi dufite undi mukinnyi mushya ushaka kwinjira muri groupe Urumuri ya Bibwira. Banyita JP. Aha JP mwamubonye cyane, ni umusore mwiza w'ibogare, ashaka kwinjira mu iriya groupe. Ese mu iriya groupe nk'abakinnyi nka babiri bonyine gusa wabonyemo ni nk'abaye? Aha nabonyemo bita Gapyisi na Rupaca, ni abakinnyi beza cyane. Aha mu iriya groupe ikina iriya filimi mu buryo bw'amajwi n'amashusho, inama itambutsa ku bayireba ni nk'iyi? Nabonyemo message ikomeye cyane ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bwa kijyambere. Nabonye ko ishobora kugira akamaro Abanyarwanda muri rusange. Aha abayireba muri rusange, ese bayisanga he? Baragira nk'ahantu bayisanga? Biroroshye cyane, ni ukujya kuri YouTube ukandikamo "Duhinge Tworore Kijyambere". Ni ibintu byiza cyane, uhita ubibona, bakakwereka buri ibice byose biriho, uhita ubireba. Ha, murakoze rero abo mwe mudukurikirana buri cyumweru. Inzozi Films Company izaza icisha akantu kuri WhatsApp cyangwa kimwe muzaba muturebana kuri YouTube. Ugiyeho ibyo ngibyo yababwiraga, wandika Inzozi, pardon, wandika "Duhinge Tworore Kijyambere", uduce twose bamaze gukina uhita utubona. Akazakurikira muzasangamo JP. Murakoze cyane, Inzozi Films Company. Murakoze cyane.